Twakomeje mugenzi, mwitonde cyane, ntabwo ari nababwiye, mwicare mutuze. Ati naze ndi jyenyine, ariko umukino wanjye wansigiye ukudasinzira, mara ijoro ryose nasinziriye. Mugenzi ati uri umunyarusimbi, ati kandi uri umunyamaji cyangwa se umunyabufindo, ati uri umunyarusimbi, umukinnyi warwo, kandi nanone uri umunyemaji. Ayo ni amagambo mugenzi. Ati nahoze njyenyine, ariko wa mukino wansigiye atumye mbura ugusinzira. Hari agakino yamukinnye. Ati yego, ndi umunyemaji, ndi umunyarusimbi. Ati wowe nakunze rero, ngaho nawe nkunda, dore ko ndi umunyarusimbi, dore ko nyina tayari ayasubiramo. Ati naguha umutima wanjye, nawe ufata uwanjye, rero byose bicirikanwe bibazanye. Ateze ikiguzi cy'urukundo kingana gite? Ati ni urusimbi, ni umunyarusimbi, kandi uri umunyemaji cyangwa se umunyabufindo. Yo, ngabo baba bazi kubyina, baba bazi kubyina byo, baba babizi. Turore abasabaga icy'imirwano, ihangane, ndakibaha nimbona akanya, ndabaha ibihinde bibiri muri iyi wiki. Hey, kiriya cyumweru mutazacikwa iyitwa Chupu Chupuke, Chupu Chupuke, Karona Kapuru n'abandi benshi cyane. Kiriya cyumweru mutazacikwa cyane. Ati waje gake gake utuje, winjira mu maso yanjye, amaso yanjye rero akikubona wa muntu we, utangiye kundemera umutongero wa maji, urangije untwarira umutima wanjye, uransaza. Eh! Ho! Umukobwa araririmba. पहली नजर में बनी है। Ati ubwiza bwawe cyangwa se indoro yawe, ati niwe mwamikazi w'umutima wanjye. Umva Abahinde baravuga, sinkubeshye. अपनी वफा पहली नजर Sinkubeshye. बनी है। Yo! Ati ubwiza bwawe nibwo butuma uba umwamikazi w'umutima wanjye. Ati ikirozi kanga mwihangane. Ati inkuru yacu y'urukundo bose bazahora bayibuka, nazishyiraho ngo zize zose bikanga, ariko mwihangane ndazibona. Ati ngiye isi y'amahoro, ntabwo buri kubana bikanga bikavaho. Ati ntuzigere unsiga. Ati ndi umunyarusimbi, wowe nikundiye. Ati umunyarusimbi, mwabibonye ko zigaragara, ariko ndazishyiraho zikanga. Ati uri umunyemaji cyangwa se naguhaye umutima wanjye, rero umutima ni umutima kuwundi, ntucirikanwe, byibuze wishakire igiciro cy'urukundo ngo ni ikihe. Ati uri umunyarusimbi, arega ntacyo narenzaho. Ati yego, ndi umunyarusimbi. Ngabo ngabo baba bazi kubyina, baba bazi kuririmba. Turore hari umukobwa ubwira ngo wandirimbiye, ubwo sagize utubona mujye muba romantique, biba byiza iyo ubaye romantique. Yo! Kandi nukunda ubigaragaze, ntukabishe, ntukagira n'isoni, kuko umubwira ko umukunda, kandi ntakagira ugutoranyiriza uwo ukunda, ahubwo uzihitiremo uwo ukunda, nuko bimera muri iyi si. Turore ngabo. Mu by'ukuri, nubwo umusore ataba afite amafaranga, umukobwa nayo afite, ariko babayeho neza, yari akeneye imitungo yabo, icyo yarashaka ni urukundo, nta kindi. धड़कता है। Ati umutima wanjye uratera vuba vuba cyane. Iki ngo ni iki? Mbwira, ese uratera uvuga iki? पास आओ, बता दूं। Ngo ngwino hafi yanjye nkubwire, ariko mfite ubwoba kuba nakwegera. मुझको गलत न समझना। Ntugeze igihe ushidikanya ko ndi umusore w'ibandi, ntabwo ndi ibandi, I'm not vagabond guy. मैंने Ati umutima wanjye लिखा है। zuzuye, inkuta z'umutima wanjye. ryawe niryo ryanditseho. Ati werekana icyame mu buzima bwawe bwanjye, maze na mu rukundo rwawe, maze tuzibana iteka ryose. Ati umunyarusimbi mugenzi twabonye akunda uyu, ariko nanone mwibuke akunda nanone mukuru we. Ni iyihe mpamvu ibikora? Ni ukubera iki abikora? Sindamenya yo. Ariko ntimwibagirwe, niba ari indirimbo mwibuke yarangiye yabwiye umukobwa ngo se ndabwiye ko ngukunda. Ati nawe se ndi jyenyine, ariko by'ukuri wansize wa munsi umbuza gusinzira, nawe nasinzira aracyaryamye. Yari atekereza umusore, ati ndi umunyarusimbi. Yarumva ngo abantu bajya batekereza amarishari akabura gusinzira. Mwihangane Ariyeti we, bibaho, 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 ntabwo nabagaya. Ndabizi ko urukundo rubaho, buriya benshi bakwirukanyira, ariko neza neza urukundo rwawe ruba ruhari. Ntabwo mbeshya, nyiri kubabwira ndabwiza ukuri kandi bibaho. Bakobwa rero, mwige gukunda, mugakunda amafaranga nta kayo. Amafaranga arashira, ariko urukundo ntabwo rushira. Ntabwo mbabeshya.